Ineza yawe, urukundo rwawe, imbabazi zawe ntibirondoreka. Haleluya, haleluya! Yesu Kirisito nashimwe. Ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kirisito, nshuti zanjye, bene Data tubana mu bihe byiza byo gusenga bya niba turi buri gitondo, Bakirisito b'itorero Elayono Mountain Church mu Rwanda, aho muri hose, Yesu Kirisito nashimwe. Dufashe umwanya muri iki gitondo cya kare wo guhereza Imana yacu icyubahiro, izinze ijoro ikazingura amanywa, Imana itabura uko ibigenza, rurangiza rwa burundu, Imana nyamana, umuremyi w'isi n'ijuru, Imana ikomeye, Imana yacu ihabwa icyubahiro. Hereza Imana icyubahiro mu mutima wawe, zamura icyubahiro cy'Imana yakwimanye ikakurengera, zamura icyubahiro cy'Imana yishe imigambi y'incakura n'incabiranya. Imana ishimwe, Imana ishimwe, haleluya! Mwene Data, nakubwiraga ngo ubanze Imana hose muri byose, banze Imana, banze Imana aho werekeje hose, banze Imana muri uyu munsi, Imana ihakubere, ihagarare hagati yawe n'ababisha bawe. Banze Imana, banze Imana, Imana ishimwe, Imana ihabwa icyubahiro. Iki gitondo rero nyemerera wongere utekereze aho Imana yagukuye n'aho ikugejeje, tekereza ku byo Imana yakoze. Imana yagiye ikoresha itegeko ryayo, Imana ikoresha imbaraga zayo, urukundo rwa Yesu Kirisito rwatumye Imana ikurengera, ntabwo ari kubwo gukiranuka cyangwa imirimo myiza, imbaraga z'Imana zarahabaye. Imana rero ishimwe. Iki gitondo tubanje Imana, muri kumwe na Bishop Leonira, umushumba w'itorero Elayono Mountain Church mu Rwanda. Turacyari mu bihe byiza byo gusenga, turacyavuga gutuza, turacyavuga ngo tuzi Imana ikoresha itegeko ryayo, kuko twasanze iyo umuntu ahubutse arirwanirira, iyo uhubutse urihorera, iyo uhubutse urabisobanya, iyo uhubutse ibintu urabyangiza. Niyo mpamvu nahagurukiye muri iri jambo nkugira inama yo gutuza ibihe byose, nkugira inama yo kudahubukiraho, nkugira inama nuhura n'ibikubabaza ujye ubanza ufate ka pause utuzemo gake, urebe amaherezo y'ibikubabaza ko bitazakorwa n'isoni, ko bitazayoyoka nk'igihu cya mu gitondo kibudika ariko kikagenda gityo. Ndakubwira ngo rero nutuze, nutuze, nujya ubona n'ibyiza ujye utuza, ariko ntugahubukireho, kuko abo ubibwira uhubutse siko bose babyitayeho kandi siko bibanezeje. Nakubwiye ngo tuza, tuza, tuza mu mibereho yawe, gira gutuza mu magambo yawe, tuza, jya uvuga ijambo watuje, mu byo ukora jya ukorana ituze, tuza Imana ijya ikoresha itegeko ryayo ku buzima bwawe, ku bawe no ku byawe. Tuza, tuza mwene Data, tuza, tuza rega, tuza. Uri kuvuga ngo baraguseka nawe ugiye gukora ibintu bibi. Tuzi iyi si ntisakaye, ntawe utavirwa. Tuza, niba uri mu gihe cy'uko bimeze nabi, tuza. Ejo buzira, ejo buzacya, inkoko izabika, nawe umuseke uzatambika ku buzima bwawe. Icyo usabwa ni ugutuza. Tuza rero, tuza. Ndacyakubwira ngo tuza, Imana ikoreshe itegeko ryayo. Nyemerera muri iki gitondo dusome ijambo ry'Imana tukiri muri iyi teme, ubutumwa bwiza bwa Yesu Kirisito nk'uko bwanditswe na Matayo, ibice ni 8. Turasoma umurongo wa 16. Titire y'ijambo handitse ngo akiza umugaragu w'umutware w'abasirikare. Ahangaha Yesu yakijije abantu benshi muri iki gice, yakijije umutware w'abasirikare, yamukirije umugaragu we akoresheje itegeko. Yesu ahangaha yakijije ndetse n'umubyeyi tugiye gusoma. Reka duhere ku yakijije umubyeyi ngo yari nyirabukwe wa Petero, akoresheje itegeko, ariko ahangaha noneho kuri 16 ngo yakoresheje itegeko akiza abantu benshi. Imana ishimwe. 16 reka dusome. Nimugoroba bamuzanira abantu benshi batewe na dayimoni. Ubyumve neza, ngo bamuzaniye abantu benshi benshi bababaye, barwaye, mbese babuze uko bagira, ngo bari batewe na dayimoni. Hanyuma ngo yirukanisha abadayimoni itegeko gusa. Ariko haleluya, ngo yirukanisha abadayimoni itegeko gusa. Ntago yigeze atoba utwondo nk'uko ya mpumyi yayigenjereje, ntago yakozeho nk'uko haruguru batubwira. Haruguru batubwira yuko yakoresheje gukora, yarambuye ukuboko kwe kuri uriya mukecuru nyirabukwe wa Petero. Ariko 16 batubwiye ko yakoresheje itegeko gusa. Imana ishimwe, yakoresheje itegeko. Ndacyavugana nawe ngo tuza, Imana ikoresha itegeko ryayo. Ngakoresha itegeko gusa akiza abari barwaye bose. Imana ishimwe. Yakoresheje itegeko gusa, kandi iryo tegeko yakoresheje n'uyu munsi ndakuhamiriza ko akirikoresha. Aracyakoresha itegeko agakiza abarwayi, aracyakoresha itegeko akagaburira abashonji, aracyakoresha itegeko agafungura inzugi z'umugisha abantu bakabona akazi, aracyakoresha itegeko. Ndakuhamiriza yuko Yesu agikoresha itegeko. Wowe icyo usabwa ni ugutuza no gusenga. Akoresha itegeko ngo akiza abarwayi bose, arabakiza abarwayi bose, arabakiza, ngo kugira ngo ibyavuzwe n'umuhanuzi Yesaya bisohore, ngo ubwe niwe watwaraga ubumuga bwacu akikorera n'indwara zacu. Imana ishimwe. Ubyumve neza yuko uburwayi bwacu, indwara zacu, ubumuga bwose ufite, ni wowe uzi aho umugaye. Rega nta muntu udagira aho amugaye. Reka nkubwire, uburwayi bwawe urabuzi, ariko Yesu Kristo niwe ubyikorera byose. Nyemerera utuze, Imana ikoresha itegeko ryayo. Tuza Yesu akoresha itegeko rye muri icyo kigeragezo. Tuza Yesu akoresha itegeko rye, kuko ari we wenyine utwara ubumuga bwawe, akikorera n'indwara zawe zose n'ibibazo byawe byose. Tuza Imana ikoresha itegeko ryayo. Ndakubwira ngo nutuze akoresha itegeko rye, kuko yakoresheje itegeko rye ngo muri bariya bantu bari barwaye abadayimoni, ngo bari benshi cyane, ngo bari benshi cyane. Ntukangwe nuko abashomeri ari benshi, ntukangwe nuko abarwayi iyo ndwara urwaye ari benshi, ntukangwe yewe nuko abafite inzara ari benshi, we gukangwa nuko abarisansiye babaye benshi, abafite bachelor's degree babaye benshi ku isoko ry'umurimo. Ariko ibyo ntibigukange, kuko Imana igiye gukoresha itegeko ryayo winjire mu kazi. Ntukangwe nuko ku isoko ugenda bakakubwira ngo abacuruzi ibingibi babaye benshi, ibyo ntibigukange. Ntabwo abazanaga abarwayi batewe na dayimoni bakanzwe nuko abantu babaye benshi, bo barabazanye gusa ngo Imana ikoresha itegeko ryayo ngo barakira. Imana ishimwe, kuko Yesu Kristo niwe utwara ubumuga bwacu, akikorera n'indwara zacu, akikorera imihiruho yacu, akikorera amadeni yacu, akikorera imibabaro yose dufite. Imana ishimwe. Icyo nakubwira ngo ongera utuze, Imana ikoresha itegeko ryayo. Imana iguha umugisha. Shalom shalom. Nutuze, Imana ikoresha itegeko ryayo, nawe wuzura amashimwe. Shalom shalom. Ineza yawe ku mwana w'umuntu.